ubundi pase wowe wemera ko dinezoro zabayeho? ngo ya ishami rya science rishinzwe gucukura ngo ibyari hasi biriya nibyo batuzaniye. uzi n'ikindi bagiye kutuzanira mbese aya madini yose za theological schools, amashuri yose za theology n'abafrimaso babiyobora nibo babyigisha, basazigisha ati Bibiliya yigisha ukuri. none ko abantu benshi bari mu kujya muri theology, they are going there but who is teaching them? hari umugabo umwe w'umusaza aramwe ngo bigeze kujya kwiga theology ngo umuntu umwe arabatwara umwe arimo arababwira ngo nimuhumeke cyane. none se pase ubwo ntabwo yaba ari projet ndende y'ikino gisimba science yateguye kuva kera ifatanyije nabo bategetsi b'umwijima, kandi hariya cyarazanywe no kugira ngo batwemeze. wabonye yuko bahita youth connect, cyo ushatse kuvuga yes. ni ukuvuga urubyiruko youth nirwo bagamije kwereka kuvuga ko urubyiruko rugomba kwirwanaho kuko there is extinction ahead, kuvuga ngo aho rugana hari akaga gatewe n'iki se? cyo kibazo gatewe ubu urubyiruko ku isi yose bararutoza kwigaragambya rutuka abakuru nkatwe n'abasaza n'abandi n'abanyapolitike b'isi b'iki gihe yuko barugambanira. isi irimo irashira, kiriya kintu kirazengerezwa ku isi, nikimara kuzengerezwa cya dinezoro cyo ubwaho kiravuga ngo yemwe batuye isi bana b'abantu murashaka kumera nkatwe, twe twarashize. bana b'abantu kweri none se cyo kirimo kiravuga ngo barashize kandi turakiriye. ikigutangaza kumenya umuntu dutekereza kugira tutibaza umuntu wateguye kiriya kintu. ese wari uzi ko burya urubyiruko nk'ubu ngubu kuva mu mwaka w'ibihumbi 2012 kugera ubu abana bavuka, kubera iki izi nyamaswa zije zikurikirana mu isi kandi ubona umuryango w'abibumbye birimo? ni ikihe cyinshi nyuma yabyo se? ni iki isi iri gushaka kwereka abayituye? ese ubundi nk'itorero twebwe turi kwigamo iki? nk'ubu hariho icyo bacuze mu gihunyira kiruta byose, cyo bagenda bakaramirizaho bakanahatambira. bande bagicuze kirahagana, cyacuze na system itegeka isi iyobowe n'abafrimaso. nakibonye mu muryango w'abibumbye kivuga ijambo, kishoje ijambo, abayobozi bose b'isi barahaguruka bakoma amashyi, bagikomera amashyi ku rwego rukomeye, batozwa batyo. biriya byateguwe kera n'umugore witwaga Alice Bailey. ko numva isi yo ifite intego zayo igenda ishyira ikora amanama. twebwe itorero, abayobozi, ababigisha b'ijambo ry'Imana, abavangagarira amadini yabo, ni izihe nama bakora bafitemo nibuza imishinga miremire yo kwagura ubwami bw'Imana? no aya madini ntudukurikije gahunda ya Illuminati n'abafrimaso yatangiye nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose, ubwo ni mu cya 1945. amadini yose cyane cyane ya gikristo. ubundi Petero, Yesu yaramubwiye ati Petero wigira ubwoba, uhereye none ntabwo uzongera kuroba amafi, uzajya uroba abantu. ubaroba bajyana hehe? bajyana mu bwami bw'Imana. none aya madini yose bararoba abantu babajyana he? bariya abantu bicayemo barajya mu ijuru. uhereye mu mwaka utaha 2023 hagomba kubaho impinduka zikomeye ku isi, hakabaho ubutwari buzatwara isi. nibwira ko buzaturuka muri nko mu kwa mbere k'umwaka utaha kwa kabiri, tuzongera duhure umubwire, uzabona ibizaba byabayeho icyo gihe. ubu ngubu tugiye kwinjira mu gihe cyitwa winter. hehe se? ku isi yose se? mu Burayi. aha ngaha twiba turimo turinjira mu nzara ikomeye irenze irusha rwa Kayihura ubukana muri uyu mwaka utaha. irushana ya indi ya kera twagaruzaga yoro, oya habe na rumanura imbaba ntabwo izamera nkayo. izaba ari inzara ikomeye. turinjira mu bihe bikomeye. abantu bakanguke muri 2025 wowe ubwawe uzajya uhagura ufata umwana ujye kumugurisha. umwana we wibyariye kubera ubukene, kubera inzara, kubera iki? kubera umwaka wa 2025 izaba ari imyaka 10. hazaba hategurwa yuko imyaka 5 izayibura ngo hongere habeho indi nama y'imyaka 15 izaba muri 2030. iyo igomba kubanzirizwa niyo nama ya 2025. muri ibi bihe dusa nkaho turi gusesuruka iki cyorezo cya coronavirus, urabona amadini afite ihe ntego yo kuvuga ubutumwa, ayo matorero, abo bapaseri bagenzi bawe, ababishopu, ubona bafite ihe ntego kweri? nayo nkubwire ngo ntayo, kuko nabo ntibazi icyo barimo. ahangaha twarwanaga n'ubuzima gatozi ugasanga uyushya kuye kubona ubuzima gatozi ugasanga wabonye ari uko wagiye ubeshya ndakora ibi ndakiranga. That's very bad, kuko bikumaraho amavuta ugasanga wabaye igishungu. urashaka kujya gutorera ugira rikomeye. ibyo tumaze kubigeraho ejo bundi bakinga insengero, noneho ukongera kugira ngo wongere ukingurirwe, urirukanka ubwoya bukagushira ku maguru uvuga ibi none gusaba ugasanga nawe undi ukinguriwe si ufite ijambo ry'Imana. oyagenza umupfumukazi uba hari akanombe niwe bakinguriye imbere y'abandi. itegeko ryaramanutse uzabaze hano mu Rwanda. itegeko riravuga ibiro bya leta bigomba gukoreramo imirimo y'iyobokamana byavuye kwa minisitiri w'intebe. abantu rero barabikora ariko batazi where are we going, turajya hehe muri bino bintu? ese Imana dukinisha ni iyi? none se niba Imana tuyifundanyije ahantu hose ntiboneke, yajya kuboneka ikabonekera hahandi muri babandi banayigambanira batiteguye kuvuga Kristo nk'uko ari, bizagenda bite? bivuge ngo rero ayo madini, ayo matorero mu isi, amadini ubwayo giye nkubwiza ukuri yakoze ikintu gikomeye cyane kuko arakorera satani ku mugaragaro. hari amanama yabaye hano mu Rwanda najyaga njya mu gihe ubwanjye kuko hari intambara zibera kuri rututi, kuri rutari mu bituti barwanira amaturo n'ibindi by'ubugoryo utamenya. bari barwanira imyanya n'amatiti, kumva bigiye muri ministeri bagiye kuregana, kandi ijambo ry'Imana ratuza kujya kuregera bisi. induru ziri mu madini ziraturuka, bakareba muri Gatolika nta nduru ziriyo, harajya kurwanya papa
pase Anglikani uzi yuko iwabo mu Bwongereza Paul Bishop bayobora Anglikani bose aba Freemason warukize aba Freemason bose niyo mpamvu rero bashyikira ubutinganyi ubu ngubu ikintu kigeze ni abantu 2 3 4 bazajya bahura bakiyeza ni naryo torero burya ntabwo itorero ari ikintu cy'kinimba tubona ngo cyanditse ahantu gifite amashuri gifite za katedrali no biriya biba bimaze kuba icyo bita organized religion and organized religion ibiri spiritualist ntabwo ibijye kujyana n'iby'umwuka none aho turi kugana ko numva ari habi nihe nama batanga inama natanga kandi uzagira igitekerezo wese Imana izamucira inzira ubu ni igihe cy'Imana ubwayo gukora azatujyana muri amazu meza yaduteguriye nitugerayo tuzahora turiri zaba kumwe na Eliya zaba kumwe na Abrahamu tuzahora turirimba ushimwe mwami. Amahoro kuri wowe nshuti mukundwa kandi mwene data twongeye kugusuhuza gubwa neza kandi ugira amahoro y'Imana aho uri turagushimira cyane kuba umwanya wawe ufata ugakomeza gukurikira ubutumwa bwiza butambwa kuri Iron TV gewe ugiye kuba kino kiganiro uko bisanzwe ni Jalik ikingeneye missionary hanyuma nakubaza ngo wowe witwa ndudukurikiye turagushimiye cyane hanyuma ngira ngo urabona imbere yawe Pastor Musisi ngira ngo nuwa hano we turasanganywe reka tumuhe ikaze asuhuza abadukurikiye kugira ngo adusengere Imana iyobora ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tugwaye ikaze nawe rero kugira ngo ugumeho utangirane natwe uze gusozanya natwe kuko tugiye kuvuga noneho ibintu bidasanzwe utigeze wumva cyangwa se wumvise ariko ntubimenye neza tugiye kuvuga ibintu bikomeye utangiye ikiganiro uze kugisoza Pastor tubahaye ikaze kuri Iron murakoze nanjye ndishimiye kubasanga nkuko bisanzwe nishimira umurimo wanyu wivuga butumwa ndetse no gutambutsa cyane cyane ibiganiro bihiturira abantu bijyanye n'ibihe bya eschatology no kuvuga ibihe byo kurangira k'ubuhanuzi sora k'ubuhanuzi ari byo nanjye nishimira kugiramo uruhare kugira ngo abantu bacu bakanguke rero Imana ibahumugisha kandi mboneye umwanya wo gusuhuza abakurikira iyi channel bari hirya no hino ku isi n'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda batari abanyarwanda bari mu Rwanda abari hano hirya no hino mu karere kacu ka East African Community ndetse n'akarere kagari k'ibiyaga bigari ka Afrika yo hagati n'abari hirya no hino kuri uyu mugabane wacu mwiza abari hakurya y'amazi magari ku yindi migabane igize umubumbe wacu bose turabasuhuje n'abari mu birwa hirya no hino biri kuri uyu mubumbe wacu bikikizwe n'amazi menshi mwese turabakunda turabashuhuje tutibagiwe nabo dusangiye ururimi n'umuco aribo barundi n'abanyamurenge abanyabwisha n'abanyejumba abahana abahangaza abahororo n'abafumbira n'abandi bose Imana ibahumugisha rero nkaba nishimiye kuba turi kumwe aha ngaha na mwene data tugiye kugira icyo tuganira Imana ibahumugisha Pastor mudusengere kugira ngo Imana ibane natwe murakoze uhoraho Mana yacu turagushimiye uri Imana igira neza Imana ikora ibikomeye ikabikora ibitangaza itubeshaho muri iki gihe kibi kiganisha ku musozo w'iminsi tukaba dushobora kuba duhumeka kandi tukishobora kwamamaza ishimwe ryaduhamagaye ikadukura mu mwijima w'icuraburindi kugira ngo tuhamye iby'ukuri twamenye kandi twaherewe ubuntu n'Imana ngo tubisangire n'abavandimwe b'ingeri zose n'ab'Imana yahamagaye kandi bafite ishyaka kandi bashishikajwe no kumenya ibiriho kugira ngo barusheho kwiyunga n'Imana muri Kristo Yesu shimwa kwemeye rero kuba uri kumwe natwe abaruho ishura byose kandi abaruwerekana byose byambarije mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu amina mbere yuko dukomeza hari ikintu ushaka kubaza hari ibintu ushaka ko tuvugaho uyu munsi uraza kudufasha kugira ngo abantu barusheho gusobanukirwa hari ibikoko bitatu bimaze kwerekanwa hano muri iyi si kandi ibyo bikoko bitatu byose ukaza gusanga byishe inyuma ya UN kuko nigenda bizana ndabyibuka hari igikoko cya mbere cyaje bagishyira ku nteko nshinga amategeko ya UN icyicaro gikuru cya UN hariya muri Amerika ndumva ni New York yarya New York yes icyo kinyamaswa cyaraje ndumva mu mwaka washize ejo bundi nko mu mezi ni nk'abiri ariko batweka ikindi kinyamaswa
cy'ikimasa bari bakoze kirekire cyane mu birori, biriya birori harya ni ibihe byari byabaye? Commonwealth of Nations. Yes, aha. Hanyuma icyo cyo nacyo barakizanye, ubona abantu baje birukanka n'ibitambaro, baraza bamera nk'aho bari kukiramya. Nacyo ubona hari ibindi bintu itangazamakuru, social media gikwiraho hose. Ejo bundi batweretse urundi noneho urwa dinezoro, bavuga ko dinosaur zabayeho kera, izo simbizi niba zaranabayeho, ni siyansi niyo kunda kubivuga. Kubera iki izi nyamaswa zije zikurikirana mu isi kandi ubona umuryango w'abibumbye birimo? Ni ikihe cyinshi nyuma yabyo? Ni iki si iri gushaka kwereka abayituye? Ese ubundi nk'itorero twebwe turi kwigamo iki? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, umwaka wa 2025 urabubona ute? Turawugarukaho kuko mu minsi yashize hari uburyo wawuvuzeho, ariko ndi kumva bihwiswa n'abantu benshi batandukanye. Tugarukeho kandi ndabyibuka, ni wowe usa nk'aho icyo kintu wakivuzeho cyane umwaka wa 2025. Wowe ko mbona turi kuwusatira, urawuvugaho iki? Ni iyihe nkuru nk'amakuru mu gukurikirana noneho ngo abantu barusheho kwitegura? Ibi dukora, turakora umurimo wo kugira ngo abantu bakanguke, kandi abantu bakanguka ntabwo tuvuga ngo basare cyangwa biruke ku misozi, ahubwo ni bahame hamwe kandi bahame hamwe bagamije kugira ngo batekereze icyo gukora. Icyo gukora cyadushe Yesu arakitweretse. Yesu atweretse ijambo rikomeye dusanga muri Yohana 10:9 n'uwa 10. Ayo magambo yatweretse amagambo akomeye ashaka kugira ngo tumenye neza icyo turimo. Kuri uyu murongo wa 9 aravuga ati, yaravuze ati, nigerembo ry'intama, nigerembo, umuntu niyinjira muri jye azakizwa, azinjira asohoke kandi azabona urwuri. Noneho aravuga ngo umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura, ariko jyeweho nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse ngo zibone bwinshi. So ahangaha Yesu amagambo yavuze ntabwo tujya tuyatekereza ubundi abantu kuyaha agaciro. Yavugaga mu buryo bwo kubwira abantu, ariko mu buryo bwa gihanuzi kandi mu buryo bw'umwuka kugira ngo ntumenye ibintu byo barimo. Nk'iri jambo yarivuze nk'uko ukaryumva utyo urisigaho, ariko yashaka kutwereka yuko abibihe byose tumenye yuko we wenyine niwe buhungiro bw'abantu. Ahandi hasigaye yashaka kutwereka yuko ibisigaye undi utari we ni umwanzi. Kuko dufite ibintu bibiri, dufite Kristo na Antikristo. Unyuranya na Kristo naho yaba ari muyobokamana, uwo nguwo ni Antikristo. Kandi cyamuzanye ni ukwica, ni ukwiba, ni ukwica no kurimbura. Wowe umuntu uzakubwira akakubwira Imana, akakubwira ibiki, akaguha n'ibyiza, akanagusiga akakunogereza, ariko akuyobeje inzira y'ubugingo, rino rembo aho uzinjira hose no kurimbuka. So rero niyo mpamvu tushaka kugira ngo abantu babyumve, impamvu ntabwo tuvuga Yesu abantu benshi bavuga. Hari n'abamuvuga neza ariko wenda batazi n'ubuhanuzi, ariko bakamuvuga kandi ibyo ni byiza. Hari n'abamuvuga mu buryo bwo kwihahira cyangwa mu buryo bwo gushaka bwo gukora kwa Satani. Ibyo byose Paulo byaramubabaje mu rwandiko yandikiye Abafilipi cye cya mbere umurongo wa 15 ingira wa 16, aravuga ati, hari abavuga ibya Yesu mu kwirema ibice, abari bo kwihimbaza, atari ko ntacyo bintwaye. Kigeze no ku izina rya Yesu ryamamazwa, kandi iyo zina rya Yesu bamwe zizatuma abantu benshi bacirwaho iteka, kuko bararimenye ntiryabakiza. So rero ntagiye muri ibyo ngibyo, ndagira ngo unkwereke ikibazo uvuze icyo ari cyo. Ubundi rero ubwayo no muri Bibiliya mu buhanuzi shushanywa nk'inyamaswa. Iyi nyamaswa dusanga mu Byahishuwe 10 igice cyaho cya 13, iyo turebye umurongo wa 11, umurongo wa 11 ngo nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu butaka, iyo yo yari ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama, ariko ikavuga nk'ikiyoka. Itegekesha ububasha bw'aya nyamaswa ya mbere mu maso yayo, ihatise n'abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe. Ni ukuvuga ngo iriya simbolo y'inyamaswa ubuhanuzi burayisohora buyerekana uko imeze.
ngo iyo nyamaswa uko yari iteye, ubundi inyamaswa ya mbere Daniyeli yeretswe, ntabwo nibyo kwisoma, yari ifite amahembe 7, yari ifite amahembe 10 n'imitwe 7. Ariko iyo nyamaswa ubundi mu kuvuga kwayo ishushanya Satani ubwo kwasa, nkuko tubona mu gice cya 12 cy'igitabo. Ni ukuvuga ngo ni Satani wabyaye, abyara umwana, uwo mwana asa nawe, kandi uwo mwana usa nawe ni systeme yashyizeho yo kumuteguriza kurwanya n'itorero no kugira ngo abantu benshi bazarimbuke, kugira ngo bajye mu irimbukiro by'iteka ryose. Kandi aho ngaho aho bazagera niho bazabasanga, kuko we yamaze gucirwaho iteka. Hanyuma inyamaswa iriya kuko isa nawe niyo systeme y'ibihe byose itegeka isi. Ariko no hano muri ayo nyamaswa yavuye mu gitaka, Daniyeli ayerekwa ntabwo yabonyemo ibice bibiri, yabonye ari inyamaswa imwe izageza ku iherezo, ariko ayivugamwo ibice, avuga n'agahembe kazamera atagakurwaho, kakaza kakarimo kakabihembe, burya kakaba ihembe rya kuko kazavanaho amahembe 3 hasigare 7, kukaba ka 8, kandi mu yandi magambo kakaba ka 8 nanone mu byahisho 17 muri ya mitwe 7 kaba umutwe wa 8. Aho gahembe na Antikristo ugiye kwima ingoma, akaro niho kamuteguriza. Iyi nyamaswa ntabwo itandukanye na ya yindi, ahubwo muri ya mahembe 10 yahanuwe, ya mahembe 10 habayemo alliances 2 noneho zikora ihembe rimwe, kuko ya mahembe bivuze ubutware. Amahembe 5 ku ruhande rumwe n'ayandi 5 ku rundi bikora amahembe 2, ariyo yanga yavugwa hanga. Amahembe y'Iburasirazuba n'Iburengerazuba ya yanga ya mahembe avugwa. Ayo mahembe rero azaza asa n'ay'umwana w'intama. Ni ukuvuga ntabwo azaba asa na Yesu nkuko wenda bamwe bitekereza, ahubwo azaba asa n'intama tureba tworora nk'itungo, kuko yo azaba agaragaza nk'inyamaswa y'amahoro, ariko avuga nk'ikiyoka. Ubundi Ronishingwa yashingiye kuzana amahoro ku isi, nacyo buriya bivuze igomba kuzana amahoro. Niyo mpamvu ifite agencies twakwita ministeri zo kuyobora isi. Buriya ntabwo bazi yuko ari guverinoma. Buriya igira ministeri y'ingabo, ariyo Security Council, igira ministeri y'ubuhinzi bayita FAO, Food and Agriculture Organization ituri Roma n'ikicaro cyayo kiri. Buriya igira finance, ariyo Banki Mondiale. Buriya igira ibintu bijyanye n'ubutabazi, ministeri ishinzwe ibyiza, World Food Program. Igira n'ibindi nka biriya bya United Nations High Commission for Refugees. Mbese ifite za ministeri zijyanye n'ibyishinzwe gukora ku isi. Ugomba kuzana intambara igakora n'ibyo byose, nkuko buriya izo ministeri muri buri bihugu zirimo, kandi itegeka isi yose. Buriya igira ibintu byose, igira UNESCO, yani education, Minister of Education, igira ishinzwe abana n'uburezi, UNICEF. Ibyo byose niko biri ku isi, kandi abantu ntabwo babiranguye ni guverinoma. So rero iyi ni guverinoma, kandi byo yabishinze kuzana amahoro ku isi. Igira komisiyo ishinzwe uburenganzira bwa muntu, igira ibintu bifasha kwereka abantu ko bagomba kwishyira bakizana, bakavuga ikiri ku mitima yabo. Buriya itangazamakuru naryo ni iryayo ku isi. Ariko byose buriya igira n'ubucamanza, the International Court of Justice. Ibyo byose birabifite, kandi wabireba kuki babishyizeho, kandi byari by'isi yose, kandi ibihugu bifite izo nzego iwabo. Gahunda rero ihari nuko ibihugu byose byagenda bitakaza inzego zabyo, noneho biriya ziriya nzego za Loni zikaba arizo zitwara isi yose. Muri gahunda ikomeje ari ijyanye n'iyi ntambara yatangiye ya gatatu yo kugira ngo dushyireho leta imwe. Ubu ngubu hose ku isi hagomba kubaho akaga gakomeye cyane kazatuma abantu bose bashaka icyabatabara. Icyo kizabatabara nta kindi, nuko habaho leta imwe itegeka isi. Ariyo ntambara turimo hariya ya Ukraine, nibi byago tugiye kubona by'inzara bakwishe inzara ku isi yose. Ni ukuvuga ngo izi nyamaswa, iyi ngiyi na nyamaswa iyi ngiyi bavuze, iyo ni icyo giho gikora umuryango w'abibumbye no kuyerekana imbere yayo. Ni ubuhanuzi busohora, abafite amaso bakabona bati koko ikintu turimo ni inyamaswa nkuko biri ikita. Noneho tugarutse hariya rero twajya kuri biriya bikoko babonye,
biriya bikoko bitatu bije mu gihe gito cyane mu Ya, isi. biriya bikoko ni simbolo zo guterekera. Ni simbolo zo guterekera zabayeho kuva kera. Buriya kuva kera ibiriya bintu no muri Bibiliya uzabisome bigeze kuzana amapfizi abiri mu gihe cya Pawulo bayashyiraho imyishywa kugira ngo berekane ari byo baje gutamba. Ubundi bashobora kubikora bashobora kubikora mu bintu ibyo ari byo byose. Nk'ubu hariho icyo bacuze mu gihunyira kiruta byose, cyo bagenda bakaramirizaho bakanahatambira. Bande bagicuze kirahagana. Cyacuze na system itegeka isi iyobowe n'abafrimaso, kuko abafrimaso nibo bayobora isi. Abatware bose bari mu isi bayoborwa n'abafrimaso, kandi iyo tuvuga abafrimaso burya ni umuryango ukorera mu bwihisho uhagarariwe na Illuminati ku mugaragaro, kuko aba Illuminati bo baragaragara kandi bakanabivuga. Ariko bose ni bamwe, usibye yuko bari aba Illuminati bo nuko bavuga bati twebwe turabamurikiwe kandi bahawe ubumenyi. Kuko bari abafrimaso ushobora kuba uri n'umufrimaso ariko ntumenye, biterwa n'urwego ruri, kuko bafite amagrade. Hari abitwa ngo ni blue belt, hari abitwa ngo ni red. Abo bose iyo uri muri blue nta kintu cy'ubuzi, ubu barakwinisiye ariko utazi ibiri hejuru. Abari muri red batangira kumenya. Umuntu atangira kugira ubwenge ageze mu cyo bita ngo ni 20 degree ya 29. Uwo ni uhishurirwa akabwirwa bikeya akagira icyo amenya ku byerekeye ibiriho. Noneho kugera kuri degree ya 33 iyo zirenze ugera no mu rwego rw'ubumenyi bwihariye. Uwo nguwo niwe ushobora kumenya akamenya icyo ariho. Ashobora guhura nawe yagize ati akafite uko akuramutsa, waba uri umuswa ntumenye uwo ari we, ariko iyo muziranye yagize ati yasinya yaguhaye. Babaho mu bwiru buhanitse. Nakoze ubushakashatsi nsanga kuba ukuntu batangiye n'igihe batangiriye kitazwi. Ariko icya Illuminati turakizi, ko Illuminati yo yaraje ariko nibo bayigishije. N'ababaye abahanga ba mbere bavuye mu bafrimaso kugira ngo bajye mu Illuminati. Noneho Illuminati yo aba ariyo iyobora abantu bari mu isi. So tuvuye aho rero ndagira ngo nicyo n'ikindi kintu cyafata umwanya kugitekereza. Ni ukuvuga ngo ubu nari nkubwiye biriya bintu by'ibimasa byose, kubireba utiriwe unabicamo kabiri, ni simbolo zo guterekera. Ryo nashaka kubwira ni ibintu biterekera bitwibutsa imana za kera zakorerwaga. Kuko nakubwiye yuko hari gahunda ijyanye na New Age iyobowe n'abafrimaso n'aba Illuminati ishaka kudusubiza ku mikorere ya kera, kuko bemeza ko ntabwo ukuri ngo kuri muri Bibiliya, ahubwo ngo ukuri kuri mu mikorere ya kera n'imyizire y'abanyegiputa ya kera n'abakarudaya ba kera ndetse n'abababiloni. Nibyo bo bemera nkaho harimo ukuri. Bemera filozofi y'abagiriki, imikorere ya kera y'abakarudaya ndetse n'abanyegiputa ba kera. Niyo mpamvu reba kwizera kwabo ushingiye kuri piramide. Niyo mpamvu se batangira kugarura zino nyamaswa kugira ngo badusubize muri iyo. Mu yandi magambo burya baba baterekera kandi tukabakurikira, ariko baterekera mu bwenge. Kuko birababaje, abantu benshi bari kuramya inyamaswa batabizi. Yes. Nk'ikintu cy'ejo bundi abantu rwose bagakoma amashyi bakavuza induru. Nakibonye mu muryango w'abibumbye kivuga ijambo, kishoje ijambo, abayobozi bose bisi barahaguruka bakoma amashyi, bagikomera amashyi ku rwego rukomeye. Batozwa batyo. Biriya byateguwe kera n'umugore witwaga Alice Bailey, niwe wanditse n'ibitabo byose bijyana na biriya. Nuvuga biriya byo bakora biri kuri gahunda. Hari igitabo banyohereje kijyanye cyo bita ngo ni The Reappearance of the Christ. Icyo shaka kuzasoma kirimo ubwira ubwo mugore uburyo bwere no bwagutse. Cyaraje nimara kukibora buzakubwira. Ni ukuvuga ngo turimo turi ku musozo w'iminsi. Noneho rero biriya byose abantu bundi iyo abantu bahagurutse bagakoma mu mashyi baboshye ikintu bareba imbere yabo, kandi kiriya kintu gifite gihagarariye imikorere y'ikuzimu ya Satani. Niyo mpamvu badutoza ibintu by'amahoro kandi nta mahoro ahari, kandi bakadutandukanya n'Imana mu buryo bugaragara. Noneho rero ikindi kiriya cyo wabonye nka kiriya cyo bita Sophia artificial intelligence, ni ukuvuga ngo kiriya ni ukutwereka, ni ukuza kutumurikira, dukomera amashyi tukabyirira ikizatwica. Kiriya cyaje mu ishusho y'umuntu. Noneho kiriya cyaje mu ishusho y'umuntu cya Sophia. Muri Sophia mu kigiriki bivuga ubwenge, wisdom. Noneho kiriya uko kimeze kuriya kigiye gusimbura umuntu.
ngo twebwe twakira ikintu kigiye kutwica kuko kiriya nikigiye gusimbura abantu akazi kagiye kurangira kuko tugiye kwinjira mu kintu cyo bita ngo ni post industrial paradigm. Ni ukuvuga iki? Tugiye kwinjira mu gihe cyo kuba tutagikoresha inganda zahaga abantu akazi, noneho ibyo dukora byose bikorerwa mu nganda zo bita digital, zikoresha ordinateri. Noneho kandi abakozi bazaba ari ordinateri zindi, ari amarobo ni za ordinateri zigakora ibintu. Noneho umuntu ukaba udafite akazi, ko mu Bushinwa hariho executive director bamaze no kugira directeur ukomeye w'irobo yobora abantu, ariko bamwe arabirukana kuko we ni mudasobwa. Ruvuga iyo wakoze kosa ko kwirukana biroroshye ako kanya, kuko ntaho wamwihisha, wanamusaba n'imbabazi usobadese ibintu byose bigendera kure. Irobo ubu niyo ibayoboye, niyo biyobora abo bantu. Ruvuga ngo barimo baratwereka ibintu batwize buhoro buhoro tubyinjira nko mu Buyapani. Amarobo yatangiye gukora niyatanga serivisi muri za hoteli, niyakwereka gushyira kuri reception uhura nayo, niyagutwara, niyakwereka aho uryama, ibitanda ibiki byose, kubera ko bafite ikibazo cy'abakozi ko benshi n'abantu bashaje baragenda basimbuza abakozi, basimbuza amarobo. Ntacyo bazabitayeho ku bakozi abanyamahanga bahaza bazajya babacura gusa bakora. Uri bize naho ibihugu byinshi bidafite abagore benshi, robo bari barazikoramo abagore, ukajya ubana nayo, urumva. So noneho rero ibyo ni ibizira birimo biza mu isi bo abantu bita amajyambere, kandi ari ukurangira. Ni ukurangira kuko niba abantu batakibyara, abantu batagikeneye kuko abantu basaza, urubyiruko rugenda rugabanyuka. Ahari urubyiruko nkatwe ahangaha bagashaka yuko barwica, bicwe n'inzara badushoze mu mvururu n'izi ntambara ureba zidafite ishingiro, abantu b'ababandi, abandi biyahuza imogi, nta kindi kugira ngo abantu bapfe. Kuko se tutumva, niba utari n'umukristo, uri umuntu usanzwe ariko utekereza, kuki nk'ibyo utabibona bimwe ukora iki? Umuntu avuga ngo ni amajyambere, utabibona bimwe ukora ikibazo. Shuri no akazi nikarangira, inganda zigahagarara, kuri ikintu gikomeye aricyo cyatumye kiriya kintu cya dinosoro cyaje. Noneho ubundi pase, wowe wemera ko dinozoro zabayeho? Nguya dinozoro ntabwo zako nta wazibonye. Nene se wazibonye? Bari abashakashatsi birabyo bita ngo ni archaeology, ishami rya science rishinzwe gucukura ngo ibyari hasi. Biriya nibyo batuzaniye. Uzi n'ikindi bagiye kutuzanira? Mbese bagiye kutuzanira Bibiliya yindi. Bagiye kuzacukura icyo excavations, bige through iriya branch iriya shami rya science, ibyo bita ngo ni archaeology. Noneho batubwire ko hari ibintu bavumbuye bishya binyuranye n'ibyo twatekerezaga, binyuranye n'ibyo abakristo bizeraga, baza n'ibindi bitandukanye nabyo, kandi ubwabo bahimbye kugira ngo bateshe agaciro Bibiliya dufite. Kuko iyi Bibiliya barabona yuko abantu bagenda uko ibintu bigaruka, hari abayikangukira kuyireba, n'abari barayiteye umugongo hari abayigarukira. Usibye yuko bimwe bayigarukira batazi, ntibagire n'uburyo bwo kuyiga, kuko igihe kirimo kirihuta. Irigishwa n'abafrimaso, aya madini yose za theological schools, amashuri yo za theology, n'abafrimaso babiyobora, nibo babyigisha. Basazigisha ati Bibiliya ayigisha ukuri. None ko abantu benshi bari mu kujya muri theology, they are going there, but who is teaching them? Hari umugabo umwe w'umusaza aramwe ngo bigeze kujya kwiga theology, ngo umuntu umwe arabatwara, umwe arimo arababwira ngo nimuhumeke cyane, bagahumeka bari ku musozi. Muhumeke, bonye bahumeka, mwongeramo musohora umwuka, mwongeramo ukurura, arangira bari nk'abari muri siporo. Uwo ni umwuka wera rero murimo muronka. ubu ngo n'umwuka tu n'umwuka wera. Urumva uwo mugabo yarabimwe twahuriye hariya i Remera, bitari yako kuri gare i Remera. Umusaza rwose twahuye nk'umuntu ujya unkurikira nyine ku biganiro, aranezerwa ati ibi bintu twebwe yavuye mu ishuri ya theology kubera ibyo bintu, areba nta kintu barimo biga, ari ukubica gusa babangiza, kubica mu mutwe, mbese kugenda bafobya ibigiye biri aha ngaha. None pazo ukavuga uti rero dinozoro ntizigeze zibaho? No, they have never existed. Kuko impamvu babo ntabwo existize, baravuga ngo imyaka miliyoni naba ari muzingahe, nibagiwe ntabwo namenya precise, kuri imyaka ize mu za miliyoni, ngo hari ikintu cyaje gukubita isi, kiyukubise ubuzima bwari ku isi burarangira, harimo nizo za dinozoro zirapfa. None se niba bavuga yuko niba icyo gihe ibintu byaracitse zigashira, niyo nde wongeye kurema ibindi bishya
tureba n'amaso biriho. Ese iyo byaraje bikubita dinozoro zonyine uko bavuga ko ngo a star inyenyeri yaraje igwa ku isi, extinction, ibintu birashira byariho, himaginga ibindi. So, you can't know, ni ibintu bakora kuko ibyo bintu ntabwo bashobora kubisobanura ngo bikubwire ngo bimeze bityo nabityo. none se pasi ubwo ntabwo yaba ari projet ndende y'ikino gisimba siyansi yateguye kuva kera ifatanyije n'abo bategetsi b'umwijima. Kandi hariya cyarazanywe no kugira ngo batwemeze. Wabonye yuko bahita youth connect, siyo shatse kuvuga. Yes. Ni ukuvuga urubyiruko youth nibwo bagamije kwereka. Kuvuga ko urubyiruko rugomba kwirwanaho kuko there is extinction ahead. Ni ukuvuga ngo aho rugana hari akaga. Akaga gatewe n'iki se? Icyo kibazo gatewe no guhindagurika kw'ibihe. Byose bizanywe nande? Nicyo kibazo aho kiri. Baragura bati ni inganda. None ikibazo cy'inganda se gikemura dute? Nuko inganda zakurwaho agakora amarobo yayo aho uri muraza kunoza. Ibyo niba bikora byose bakabishyira ku murongo. Buri kintu kizajya gifite impamvu yacyo. Ubu urubyiruko ku isi yose bararutoza kwigaragambya rutuka bakuru nkatwe n'abasaza n'abandi n'abanyapolitike b'isi b'iki gihe yuko barugambanira. Isi irimo irashira nibajya kuvuga ngo no turashaka zero industry, ntabwo dushaka inganda kuko zirimo ziratwica, zirohereza umwuka uhumanya mu kirere, ibyo bita greenhouse gas emissions, izo zikajya mu kirere ngo zikica bita ozone layer, bityo ngo izuba rikajya ribura ikiritangira rikatwoherezaho amashanyarazi yaryo akatwica. Kandi icyo gisubizo narakikubwiye nawe wewe ko bano bantu banyuze mu mushinga witwa the HAP. HAP ni ukuvuga high frequency oral active research program, igamije iri ahantu ho bita muri Alaska. Niho bashinze icyo kintu gikorera. Icyo kintu ni projet nini cyane bohereje bifashishije icyuma cyo bita hita. Ariko ubundi kucyita hita nuko gishyushye, ariko ubundi mu magambo arambuye cyitwa ionospheric research instrument, cyohereza amashanyarazi menshi akagera kuri level ni ukuvuga ni nivo y'imyuka y'amashanyarazi iri hejuru itwikiriye. Imana ubundi Imana mu buhanga bwayo yayitwikirije amashanyarazi, nta kintu cyaza kihumeka ngo kize kidutere. Birabyo bavuga ngo hari abantu bagiye kudutera, badutera batese kiriya kintu cyabica kuko ni amashanyarazi. Noneho baragikoresha kugira ngo iyo layer, atmospheric layer mu kinyarwanda ashaka byananiye, ariko mu rwego cyangwa kuko hagenda habaho imyuka. Iyo myuka rero kugenda ifite inzego zayo iri mu kirere. Ionosphere ni umwuka w'amashanyarazi. Umwuka w'amashanyarazi rero boherezayo iyo hita yabo, icyo gishyushya cyo koherezayo amashanyarazi bakora hano ku isi, akagera kuri urwo rwego rw'imyuka. Noneho bakayapikamo ari menshi. Uko abaye menshi rero agasagwa akarenga igipimo cy'Imana yahaye. Uko abaye menshi yarongera agatonyanga ku isi, akaza ku isi atonyanga, muri gutonyanga kwayo akagwa ku bantu akabatera za kansa. None nibyo bagiye kwitirira izuba yuko ngo ozone layer yacitse ariyo yakabaye itworosa. Noneho ya mirasire y'izuba ikadutera za kanseri. Noneho bakabeshera ikindi kitari cyo, kandi bakabeshera inganda zashobora zite ingaruka zazo zizo nganda 70%. Ibibazo byazo biza kuri Afurika. Noza Afurika n'Uburayi biriya bihugu aribyo bifite inganda ziremereye. Kuki ibibazo biza kuri Afurika? Twebwe dufite zero industry, nta nganda tugira. Kuki ari twebwe noneho bizoka nta nizo dufite twebwe? Wazibajije se ibyo wabyibajije? Intellectuals bacu bintu bitekereza ntabwo bashobora kuba, they have no brain, ntabwo bashobora kubitekereza. Bo bariga kuko icyo bashaka no kubona diploma bakajya gushaka akazi. They can't think. Dufite ikibazo gikomeye cyane. So rero icyo nicyo nashaka kwereka.
kiriya kintu kirazengerezwa ku isi, nikimara kuzengerezwa cya dinezoro cyubwaho kiravuga ngo yemwe batuye isi bana b'abantu murashaka kumera nkatwe twe twarashize. bana b'abantu kweri none se cyo kirimo kiravuga ngo barashize kandi turakiriye. none se bapfuye bagiye ko gihari ukibaza none ikigutangaza kumenya umuntu dutekereza kuki tutibaza umuntu wateguye kiriya kintu ubundi ako kantu. ariko urumva batagitinga youth kuko bazi yuko urubyiruko burya ese wari uzi yuko burya urubyiruko nk'ubu ngubu kuva mu mwaka w'ibihumbi 2012 kugera ubu abana bavuka babita ngo ni alpha, ni abantu bazaba badafite ubwonko, nta karicyo bazaba bafite. Abavutse kuva 1947 kugera muri 2012 babita Z. Abavutse kuva muri 1981 kugera mu 1947 imyaka 15. Kuva mu 1981 kugera mu 1995. iyo ni group yindi bayita 15 imyaka 15. iyo ni generation abo ngo bita Y. Abo bantu rero uko bameze uko ntabwo babara nk'abantu, ni ukuvuga ngo bagenda bahinduka. Abana bavutse kuva muri za n'ubunyambireba njye ndeba bari abana bavutse kuva muri 80 bafite imyaka za 40 ubu ngo ni abantu bagoye, ni nabo ubu bayobora imyigaragambyo ku isi bahirika za leta. Uvuga ibibazo bihari ntabwo ushobora kubasobanurira ikibazo kiraterwa n'iki. Baravuga ngo ubutegetsi buriho nibugomba kuvaho nibwo tuzanira ibibazo bakigaragambya. Nibo mu Burayi bari abatwika mu Budage barigaragambya, muri France hehe bose barigaragambya se ngo habiki ikibazo cyazanywe n'intambara y'Uburusiya. None baravuga ntabwo bashaka NATO ngo nigende Uburusiya ngo bongere bakorane nabwo, kandi bavuze ngo ibihano byahawe Uburusiya bikorwa. Kandi iyo uvuze utyo uruhande rumwe hari icyo uvuze ngo muratsinzwe mwebwe NATO, nta n'isasu rivuze. Wabyumvise kuko bya bihugu aho NATO iri kusiza abanyarwanda bayumva OTAN basobanurire nayo bayumve. OTAN ni cyangwa NATO magambo arambuye cyitwa North Atlantic Treaty Organization. Ni ukuvuga ngo ni ishyirahamwe cyangwa ni ibihugu bihuriye mu masezerano ngo yo gutabarana, yo kuba yafatanya ku rugamba y'Uburayi bw'uburengerazuba na Amerika na za Canada biziriye. Hanyuma rero hariho n'amasezerano ibyari ibyo ni amasezerano yabaye mu 1946. Ariko hari n'ibyabaye mu 1950. Habaye n'amasezerano yitiriwe umujyi wa Warsaw muri Poland cyangwa muri Pologne. Ibihugu byari biyobowe n'icyo bitaga leta z'ubumwe z'Abasoviyeti, n'ibindi bihugu byari bishamikiyeho byo bitaga Soviet satellites. Ibyo bihugu amateka niko yari ameze nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose. Habayeho imigabane ibiri ariyo yigena kwerekaga y'inyamaswa yavuye mu gitaka y'amahembe abiri. Iyo migabane ibiri yari ihora ihanganye, yewe na nyuma yo kuvuga ko Abasoviyeti n'ubundi ko bimeze, Abarusiya, Abakoreya, Abairani, Abashinwa bose bari ku ruhande rumwe. Kandi ntabwo bari bonyine, ibihugu byinshi byo muri Afurika no muri Aziya nka za Syria nubwo wareba na ziriya za Ethiopia, bariya bose bari kuri ya ruhande rw'ibihugu by'Abashinwa n'abantu n'Abarusiya. Ibihugu by'Abarabu byinshi niho biri. Hariho n'ibindi biriho nubwo bikora na Amerika, ariko ku mutima biri kumwe n'abariya. Urugero, hari ishyirahamwe ryitwa BRICS. Harizi BRICS bivuze Brazil, Russia, India, China and South Africa. Bifite amasezerano y'ubucuruzi, ariko ntabwo bigarukiraho. Hari n'ibindi bagomba kumvikanaho mu gihe bibaye ngombwa, kuko ari amasezerano yabo abahuza. Ni ukuvuga niba harimo Ubushinwa, hakabamo Brazil yo muri Amerika y'Epfo,
hakabamwo Uburusiya, hakabamwo Ubuhinde, hakabamo Afurika y'Epfo. Ni ibintu bikomeye. Biriya ni ibihugu biba bitwara nka hafi kimwe cya kabiri cy'abantu batuye isi, n'abatari 2/3, kuko Ubushinwa n'Ubuhinde abantu bifite bateye ubwoba mu bwinshi. So hanyuma rero ibyo bintu bimaze kugenda bityo, ibyo nabyo babikoze bategura izo za alliances. None waruvuze uti rero bari abasore bama kwigaragambya ati oya turashaka yuko ibihano byafatiwe Uburusiya bikurwaho. Yes. Ukavuga uti ubwo kuba babikoze nko gusuzugura natuko yatsinzwe mu yandi magambo. Ibitsinzwe kuko impamvu ibitsinzwe nuko rubanda ruhagurutse kandi ari rwo ibyo bihugu birengera. Ubu ushaka kwerekana ko intambara itazasoza se? Ntabwo ishobora gusoza, yasoza site. Ujyambere na mbere iba yararangiye. Ubushinwa bufite imbaraga zo kuba rwayirangiza. I mean Uburusiya bufite ubushobozi bwo kuba bwarangira intambara, ariko ntabwo ushobora kuyirangiza kuko nta kagambane. Usipase ubu narakaye gakino bari gukina kuri iyi ntambara iri hagati ya Ukraine n'Uburusiya. Iyi ntambara yarahanuwe mu 1968. Ihanurwa ko izatangira igaturuka ahantu hadatekerezwa. Muri 1968 twumvaga yuko intambara ishobora kuba yaba hagati y'Abasovieti n'Abanyamerika, cyangwa se Abanyaburayi na Amerika barwanye n'Abanyaburayi b'Uburasirazuba n'Uburusiya, nk'uko byari bimeze icyo gihe. Ariko umugore yaravuze ngo ibi ngibi tumureba, uwo muhanuzikazi yaravuze ngo ibi ngibi bizasimburwa kuno guhangana ko bita ngo ni guerre froide cyangwa se froide, hari mu Gifaransa guerre froide, ni ukuvuga cold war, intambara y'ubutita. Yagombaga kurangira igasimburwa n'icyo bita east west detente, ni ukuvuga ngo agahenge, kandi ako gahenge karabaye nyuma yo gusenyuka kw'icyo bita Berlin Wall. Igikuta cyari cyaragabanyije mu Budage kabiri. Icyo wakirengaga wabaga ugiye ahandi. Bakitaga ngo ni iron curtain, rido y'icyuma cyangwa inyegamo mu Kinyarwanda, cyangwa umwenda ukingiriza uruhande rumwe. Ni ukuvuga ngo iriya the iron curtain ntabwo washobora kugenda ngo ujye, iyo wayirengaga warapfaga, iyo wayirengaga cyangwa se ugakira. Abantu bajyaga bakora mu buryo kwari nko kwiheba, bakazamuka urwo rukuta rwari rwarubatse nijoro, bakagwa bavuye mu Budage bw'Uburasirazuba bakagwa mu Burengerazuba. Umuntu yagwa aho ngaho akavuga ati aho ndakize. Cyari ikintu gikomeye cyane. None barushenye nta n'isasu rivuze. Ubwo twajya kwigendera Mikhail Gorbachev amaze gutanga ihumure, aravuga ati ariko musenye ntacyo nta mpamvu yo gupfa n'ibyo bintu. Babikora bihuta. Nta ntambara ntaki. Kumbe we ni gahunda barimo buzuza, ariko twe ntabwo tubyumva, ntabwo tunamenyera. Twese yuko abana bavuka ubu ngubu uhereye muri iyo myaka za 40 bari abana bo twita Y na Y na Z. Ni ibyiciro bitatu, hari Y, ariyo Y, hari na Z. None ubu ngubu abavuka uhereye ubwo kugeza ubu imyaka 15 nirangira kuva muri 2012, ntabwo yari yarangira 15. Abo ngabo bitwa alpha, ni ukuvuga ngo kiriya cyiciro cyararangiye. Abahanga muri nigisha byo bita alternative theory bavuga yuko abantu mu 1900 muri 2012 igihe tuzi kigereranywa n'ifi mu buhanga bwa astrology, cyo bita Pisces, bivuze ifi. Iyo periode yararangiye. Twinjira rero mu kintu kigereranywa n'amazi, cyo bita Aquarius. Niyo mpamvu kino gihe turimo bakita the Aquarian conspiracy, cyangwa akagambane gashushanywa n'amazi dukurikije zodiac, imikorere ya astrology. Nabo warize byo astrology simbizi. Astrology no kuraguza ibicu, kuraguza inyenyeri, kuraguza ibiki byose. Kuraguza inyenyeri. Ubwo ni ubuhanga bwihariye bw'abasatanike. Bo bakoresha ibyo bintu bazi iyo bijya. Twero bana dutuye isi ntitubizi. Twakaye tubibwirwa na Kristo
yiba twari muri we neza. Niyo mpamvu iyo dusomye, iyo duhaba umwuka wera aduha kumenya ibyo Imana yaduhaye n'ibyo Satani akora ku rundi ruhande mu yashaka kutugambanira. Nibyo rero turimo. So nicyo ndashaka kugura ni iki? Abantu bari hubu bo barimo barareba akabareba bakasaba nta bwenge bafite, ntabwo bakibaza ikintu bashaka. Uzareba urubyiruko rwacu ruriho no gushaka muzika, no gushaka TikTok, no kureba udufilime, no kureba iki. Ntashaka kumuta mwana manjye natwe wicare tuganire, nkubwire ibyo data yasize avuze. Aho ngaho yasaga atembagara. Eso sambwira iki? Umwe aravuga ko ari we muhanga ufite ubwenge. Yararangiye ibye arabwira iki koko? Kuko uravuga ibyo ni ibyanyu kumuga uti ifata utyagenda utya unutangira kumucira imigani kabe naho yaba ariyo muri Bibiliya ntabwo arishobora kuyumva. Jukora utya nibwo uzagira ute? Kandi iyo migani baragenda bagira bati banayikuraho. Hari imigani yo muri Bibiliya udashobora kuba waca ngo bikunde. Yego nk'urugero, kera Bibiliya ivuga ngo kubana n'umugore w'ingari nurutwa no kuba mu gasenge ukarya utuboga gusa. Noneho bakongera bakavuga mu Kinyarwanda ngo ingabo y'umugore iragushora ntigukura. So iyo migani ivuga icyo ku ruhande rw'umugore, hariho n'ivuga ku mugabo, hariho n'ivuga ku mwana, ariko ivuga ku mugore imeze ityo. Kuko Bibiliya ivuga ngo umugore w'umunyabwenge yubaka urugo rwe, ariko umupfapfa ubwe ararusenya. Mu Kinyarwanda bagaca umugani bakavuga ngo ingabo y'umugore iragushora ntigukura. Ibi rero abafeministi bariya kuko feminism bituruka mu madayimoni barabihagurukiye. Hari umuntu umwe ni n'umwana wanjye yaraje akajya ambaza bene iyo migani akandika, nawe arajya gutanga raporo. Abazungu bakabibasobanura ko icyo bashatse kuvuga, bakavuga kumbe ibi ni bikandamiza umugore, urwanya umugore. Noneho bene ibyo ko bagenda batuvanaho n'iyo migani y'ubwenge yo kumenya bakayihimba, kandi yaratwigishaga. Umugabo nk'umugabo baravuga ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe. Icyo rero cyo bagikuyeho ntushobora kukivuga. Kumbe abagabo se umugabo ni iki? No abantu bacu iyo mpamvu babyakira bibwira ko ibyo bintu bavanaho gukandamiza, nkuko bavuga ngo umugore yaryaga ihene ntiyaryaga ihene, ngo rero ko mwaducuraga ibintu biryoshye ibyo bikabaho. Sinanze niba hariho icyo umuco cyari kibi cyavuko nta bintu ntabwo twabonye byose ijana byari byiza. Tuvuge nka birabyo baragaga umuhungu umukobwa ntagire icyo abona kandi yaruha akabura hajya. Icyo kintu usibye yuko babikoraga mu bwenge, iyo bakuragaga wewe muhungu bakuraga n'umukobwa, uyu mukobwa naruha ni wowe uzamwubakira ukamushajisha. Ibi byari bihari, ariko ubu ngubu babyita puritinga yuko ntacyo umukobwa yabonaga. Ariko kubera yuko ari igihe kibi, nk'ubu ngubu umukobwa umuraze runaka ngo azamurebe ari musaza we yamurya, kandi cyane ntabwo byabagaho. Ariko ubu ngubu niyo mpamvu kubihindura n'umukobwa nawe akagira umurage wabo ni byiza. Ariko nkibaza kuki umuhungu atagira umurage iyo yashatse? Bibaho harya iyo baraza umukobwa ariko umuhungu aho yashatse nawe akagira nawe ukajya kubaza y'ibyabo kareke ibyo ari bibaye bibaho se ahubwo rero kuki umukobwa se kuki ave yashatse akaza gufata iby'iwanyu, kandi iby'iwabo ku mugabo hari ibyo afite byo yakuyeyo bamuhaye. Aho ngaho simbyumva, ariko kuzambariza wowe gusa. Icyo nshaka kumenya, icyo nshaka kubwira ubwo nuko mvuze mvanga byinshi kugira ngo nkwereke ahisigana. Abantu bari hubu ntibabaza, ntibazi, kandi bibira yuko bazi. None ikintu kibabaje kandi akagambane kandi kaje, buri uburezi bwarapfuye. Ni ukuvuga icyo bita ireme ry'uburezi ku isi yose ryaragambaniwe. Muri Kenya naje kubona icyegeranyo kivuga ngo umwana wo muri Kenya uri mu mwaka wa 6 afite ubumenyi afite kera wari ufite umwaka wa 6 afite ubumenyi bungana wa segonderi umwaka wa 2 w'iki gihe muri Kenya. Mu Rwanda ho sinzi, ubone muri Kenya niho ubushakashatsi bakoze. Bivuga ngo muri Amerika ibintu barabihinduye. Bivuga ngo uburezi bwaho
hari porogaramu yitwa bahita ngo ni outcome porogaramu. Ikizaguturukamo wowe nk'umunyeshuri nicyo bagushakamo gusa, si ukugira ngo ugire ubwenge, nta bundi bumenyi bagushakaho, baraguha ibyo uzagaruka bikababera inyungu. Yes, ngo icyo uzashobora the outcome program nuko ikizaguturukamo bakoreye ubushobora icyo bazaguha. Iyo bigenze bityo sura icyo cyase kuvuga, ni ukuvuga ngo we bagushakamo uzashobora gukora mu isi, kuko bakufata nka labor unit, nk'igikoresho ukore aho uzakora, ubwenge bw'ufite nubwo kubakorera, kuba umukozi, labor machine cyangwa labor unit, apana umuntu utekereza. You're not supposed to think. Kazi turi gusatira umusozo. Noneho ndagira ngo tugaruke, twatiri gusobanura utusobanura bya bira bisimba. Abantu bakwiye kumenya isi turi kuganamo ko imeze. Tugaruke ku barakantu twaganiriye mu kanya nabandi, reka tukavuga abantu bakumva. Umushize watangire ku mwaka wa 2025. Vuga abantu bawitegure, ntabwo ari mwiza. Uwo mwaka wa 5 njye ntabwo nahanuraga. 2025 2025 ntabwo nahanuraga. Navugaga ibushakashatsi nabonye bwateguwe. Yuko uhereye mu mwaka utaha 2023 hagomba kubaho impinduka zikomeye ku isi, hakabaho ubutwari buzatwara isi. Nibwira ko buzaturuka muri ya ntambara irimo irwanwa, kuko igomba kugeza umwaka utaha. Kandi igihe turaza uyu mwaka nurangira, ubukonje bw'uyu mwaka nibujya kurangira, nko mu kwa mbere ku mwaka utaha kwa kabiri tuzongera duhure umubwire, uzabona ibizaba byabaye icyo gihe. 2024 sugo 23 hari impinduka zaba yabaye. Wenda kuvuga kubera ubukonje buhari ubu ngubu tujye kwinjira mu gihe cyitwa winter. Hehe se ku isi yose se? Mu Burayi. Ahanga twibo turimo turinjira mu nzara ikomeye, irenze irusha rwa Kayihura ubukana muri uyu mwaka utaha. Irushana ya indi yakire twagaruzaga yiro. Oya habe na rumanura imbaba ntabwo izamera nkayo. Izaba ari inzara ikomeye. Base yabe dutera ubwoba. None se ko n'ubundi inzara tumere nabi kinzara ikaze. Oya nanjye ndayifite n'ubu sindari. Ariko icyo nshaka kukubwira nuko tuvuga ngo turinjira mu bihe bikomeye, abantu bakanguke. Hano inaha muri Afrika ho ni inzara. Ndiho ni inzara. Iriya n'ubukonje bugiye uko babiteje niyo miryango ikora mu mwijima. Yes, niyo bikwiriye nyine se imvura se ntabwo. Ariko se nabivuze hashize imyaka 3. Mvuga ko hariho gakegeranyo nabonye kivuga yuko u Rwanda ubwarwo noneho twe kuvuga Afrika, ariko u Rwanda baruce mu bice bibiri. Warabivuze. Igice cy'iburasirazuba kikazibasirwa n'amapfa, ikiburengerazuba kikagira imvura y'imyuzure isenya ibiraro. Iyo byombi ntacyo bifasha umuntu, ukuzana kaga gakomeye. None se ibyo urabihuza utari kuvuga ngo mu mwaka utaha mu kwa mbere ngo ari nibyo nkubwira. Mwaka wa 2023 mwaka utaha igiteganyijwe ntazi icyo ari cyo, ariko numvise nuko agomba kubaho guhinduka k'ubutware bukomeye buzigarurira isi, buzashyiraho akaga ngo ku buryo muri 2025 wowe ubwawe uzajya uhagura ufata umwana ujye kumugurisha. Umwana wibyariye kubera ubukene, kubera inzara, kubera iki? Kubera ibyago no guhinduka kw'imitwe y'abantu n'inzara n'akaduruvayo n'iki byose. Icyo gihe ni nabwo numvise ko hazabaho inama y'abadayimoni ikomeye cyane, kuko hari inama yabaye muri 2015 ishyiraho intego z'ikinyagihumbi ngo zivuguruye, zingeze zo bita sustaining, zashyizweho ku buryo burambye. Naba ari ku buryo burambye ni ukuvuga nta buzigiye. Noneho zo babishyizeho, zo zagiyeho muri mwaka wa 2015. Umwaka wa 2025 izaba ari imyaka 10. Hazaba hategurwa yuko imyaka 5 izayibura ngo hongere habeho indi nama y'imyaka 15 izaba muri 2030. Iyo igomba kubanzirizwa niyo nama ya 2025. Nyamara iyo nama bavuga yuko ntabwo ari y'abantu ngo ni y'abadayimoni. Iburi ibiri izaba ibintu bimeze bite? Abantu tuzaba tumeze dute? Icyo cyo tugomba kwibaza. Isi izaba imeze ite? So twebwe rero icyo dukora, paze iyo urimo kugenda uvuga ngo inama ngo yabayeho ngo bavuga gutya,
hari indi nama izaba, hari ikibazo ngarukaho avuga ngo ese ko numva isi na satani bahora mu bintu byabo by'amaproje maremare y'isi n'imigambi itari myiza, twebwe abahagarara itorero rya Kristo mu isi, abanyitorero, ni izihe nama dukora ngo tugire intego natwe tuzageraho mu myaka iri imbere hariya? Ese icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ukurikije aho iki cyorezo cya coronavirus gisa nkaho kigenda gicuba, nubwo kidacuba, afite ibindi bintu barimo kuzamura bindi, ubona amadini n'amatorero hano muri iki gihe nibuza hari impinduka yabayeho ku buryo wenda bahagurukanye indi ntego nziza? Ejo bundi numvise perezida ukuntu bamwe agenda bagaya abayobozi b'amatorero avuga ati mwararengereye, mwagiye mu nshingano zitari izanyu. Amatorero y'amadini, uzi ko ejo bundi yahuye n'abapasiteri mwese, wowe ntabwo wari urimo mu ntuza yabo zi konferensi bagiranye? Ko ntayumvise abapasiteri, abayobozi b'amatorero nyine bahura na perezida wa repubulika. Yewe data we, urumva none ko numva isi yo ifite intego zayo igenda ishyira ikora amanama, twebwe itorero, abayobozi, ababigisha b'ijambo ry'Imana, abavangagarira amadini yabo, ni izihe nama bakora bafitemo nibuza imishinga miremire yo kwagura ubwami bw'Imana? No, aya madini ntudukurikije gahunda ya Illuminati n'abafrimaso yatangiye nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose, ubwo ni mu cya 1945. Amadini yose cyane cyane ya gikristo agomba kuba ikinyabiziga cyihutisha kuza ku bwami bwa antikristo. Niyo mpamvu dufite ikibazo kuri aya madini ko tuza akagambane karimo ubu ngubu abigisha. Ariko se we ntwari wabona abantu bose birukanka bose bashaka kuba pastori? None se ukubera iki bashinga isengero? What's so good? Ubundi Petero, Yesu yaramubwiye ati, Petero wigira ubwoba, uhereye none ntabwo uzongera kuroba amafi, uzajya uroba abantu. Ubaroba bajyana shyeshya, bajyana mu bwami bw'Imana. None aya madini yose bari kuroba iki barimo bararoba abantu babajyana he? Bari abantu bicayemo barajya mu ijuru. That's what you should know. Nivuga butumwa urimo kumva wa. Nese vuga butumwa urareba rivuga butumwa rivuga ubutumwa bwa Yesu Kristo. Wari rugezweho abantu bari babyina, abandi ati iyi saha Imana iramwe ngo nyiguye hano kuri altare, kavanamo inkweto kayitanga. Hari ibintu bikomeye cyane. Abantu ntibazi ibyo, ahubwo abantu bareshyira urishora mu kaga. Urashaka kuba pastor? No. Pastor for who? Ntabwo bikunda. Niyo mpamvu ubu ngubu uzareba abantu bagezweho cyane muri iyi minsi bakora za conference zo kwiga ibibazo bya social issues, ngo uko abagore kubaka amago, uko imiryango igomba kubaho, umuntu akaba ari umuhanga mu gusobanura ibibazo biri mu ngo, imiryango ukuntu twabikemura. None se wabikemura ute ko umuntu akemuka ari uko ahindukiriye Kristo gusa? Ubundi Yesu yaravuze ngo ntabwo naza kuzana amahoro, uhereye none ntabwo umukazana azavugana nyirabukwe. Sutse umuriro, n'umuriro usutse ku isi, none atacyakora iki? None ubona ntibishobora gukunda yuko bano bantu bashobora kuba babana. None se washobote kubahuza? Ntabwo umugabo ntabwo yizera, wenda umugore arizera, ubwo bazabana bate? It's not work. Bivuye ngo nukuvuga ubutumwa ahubwo bose bagahinduka. Nukuvuga ubutumwa, umurimo wacu no guhamagara abantu bajya bahunga kugira ngo Yesu abamenye yuko arabe. Ishyirezo nirangira bazajya mu bwami bw'Imana. No kuvuga imiryango ibane neza, abantu babane, abakora ibi, abana bakore batya, wowe mbese utangire, kuko ikibazo bukiri mu miryango. Kandi baravuga bati iyi miryango irasenyuka, uruhare rw'amadini ngo rujyemo. Kuki isi imiryango isenyuka? Politike y'uburinganire bajya bayibazaho aho yaturutse. Kuki se yaje ikaza isenya ubutware bw'umugabo Imana yamuhaye, rore y'umugore ikayimukuraho igashaka kuba ari we nyir'urugo, cyangwa se bombi bagahanganira hamwe kandi bidakunda. Noneho umugabo ugasanga aragenda akura atakaza ahubwo inshingano ze kuzimenya, akumva yuko azatungwa ari umugore. Ibyo ngibyo buryo umugabo umaze kumuroga. Iyo umugabo yumva yuko inshingano atari kuba nyir'urugo, agaheka urugo rwe akarurengera akarutunga, agahawa agahinduka ururya, nawe yajya gusanga agasanga kurikije amategeko ariho, areba arataye agaciro. Je baramwe ngo mu Burayi iyo polisi ije mu rugo rwanyu ifite ikiba ije gusaka, umugabo ajya munsi y'igitanda, umugore akajya kwiremba, uruvugana na polisi, murashaka iki? Wafite n'uburenganzira butuka polisi, ntimuze n'iwanjye ko ari umuntu ntawe umukora. Ariko umugabo rero zirega gatuza,
ariko iyo uri umwirabura ho nta n'umenya naho urengeye nko muri za Amerika iyo ngiyo. So this is a very big problem. Ikintu bagenda bapromotinga ntibakize, kandi igiteje ikintu kibi cyane ni abagabo babikora, ko nibo bikariginga ibyo bintu kubaho bibwira kuko barakoreshwa. So none ugasanga wowe urimo gukurikirana amakuru, nicyo narimbajije muri ibi bihe dusa nkaho turi gusesuruka iki cyorezo cya coronavirus. Urabona amadini afite ihe ntego yo kuvuga ubutumwa, ayo matorero, abo bapaseri bagenzi bawe, ababishopu, ubona bafite ihe ntego kweri? nayo nkubwire ngo ntayo kuko nabo ntibazi icyo barimo. Urumva ahangaha twarwanaga n'ubuzima gatozi ugasanga uyushya kuye, kubona ubuzima gatozi ugasanga wabonye ari uko wagiye ubeshya, ndakora ibi ndakiranga. That's very bad. Uko bikumaraho amavuta ugasanga wabaye igishungu, urashaka kujya gutora ugira rikomeye. Ibyo tumaze kubigeraho ejo bundi bakinga insengero, noneho ukongera kugira ngo wongere ukingurirwe, urirukanka ubwoya bukagushira ku maguru, uvuga none gusaba ugasanga nawe wundi ukinguriwe si ufite ijambo ry'Imana. Uyagenza umupfumukazi wari akanombe niwe bakinguriye imbere y'abandi, nta kintu afite, nta kintu. Nabahungu n'abapfumu neza baragura, tuzi neza yuko bakoresha imyuka ya gikonikoni na nyabingi, niyo bita umwuka wera. Satani no mugore zozaze nibo bafite umwanya, nibo bari imbere. Nase bamwira utungo bafite ihe gahunda, ukibaza uburyo biconnectinga, ariko twe tuzi yuko bikora muri za mbaraga zo mwibanga. Usanga wa wundi udafite n'icyo afite niwe wemeye kujya gukora. Urumva izo ubuzima gatozi kubona n'induru. Noneho bakiza amatorero, urabwo noneho musabe bundi bushya, hari ibyo bazagusaba. Ntabwo bazagusaba icyo umwuka wera akora, bazagusaba icyo bo bafite bashaka. Shyiraho ntuza harya n'iki, sound proof, zana ibi, gira parikingi, amamodoka azahagarara, ese ugira ibitaro, ese ugira none se ndikora ibitaro by'abarwayi ariko iyi sirarangiye koko. Noneho wajya kureba ukareba ibyo washaka kuvuga ubutumwa hoti, ntuzavugire ubutumwa ku nzira. Sinzi ibintu ntamwara je ikintu kibaye ndakinotinga, kujya kunzira ukavuga ubutumwa, kujya kunzira ukavuga ubutumwa, urasakuriza abantu, ntabwo byemewe. Twajyaga tugiye nyukora genda umwe abantu hano muri Kigali watangije gahunda hari ikanombe, gahunda yo gusenga saa sita. Ibyo ryo bajyaga bita fellowships za abantu saa sita bakajya guhura. Ariko jewe ubundi bose bazaga ku nkuru nziza, abantu nicyo kintu twabonye intambara ikirangira. No turavuga ko ntabwo abantu bose bazajya bajya ku nkuru nziza, aho abantu bakorera bashobora kugira saa sita batamikeye bagasoma ijambo ry'Imana bakanabwiza n'ubutumwa. Itegeko ryaramanutse uzabaze hano mu Rwanda. Itegeko riravuga ibiro bya leta bigomba gukoreramo imirimo y'iyobokamana, byavuye kwa Minisitiri w'Intebe. Abantu rero barabikora ariko batazi where are we going, turajya hehe muri bino bintu. Ese Imana dukinisha ni iyi? None se niba Imana tuyifundanyije ahantu hose ntiboneke, yajya kubonekera hahande muri babandi banayigambanira batiteguye kuvuga Kristo nk'uko ari, bizagenda bite? Bivuge ngo rero ayo madini, ayo matorero mu isi, amadini ubwayo giye nk'ubwiza ukuri yakoze ikintu gikomeye cyane, kuko arakorera Satani ku mugaragaro. Hari amanama yabaye hano mu Rwanda, najyaga njya mu gihugu bwanjye, yarwanyaga ibi bintu by'amatorero, bavuga ngo amatorero ni kino gitekerezo cyo kuvuga ngo umupasiteri agomba kuba yarize afite lisansi, niho byaturutse. Batitaye barakijijwe afite ubuhamya, ahubwo bakavuga ngo agomba kuba afite lisansi, afite lisansi muri teoloji cyangwa se akaba afite isanzwe y'amashuri asanzwe. Ni igitekerezo cya Kiliziya Gatolika kizanye. Yes, Kiliziya Gatolika igeze kugira ahantu inama, ndetse tuza kumenya yuko igeze no kuvuga ngo ikibazo kibangamiye u Rwanda ngo naya madini y'inzaduka ngo nayibuka. Herega turafitwe, ariko ababirimo ntibabazi ibiva niyo bijya. Ababikora bari bo n'abahanga bazi kuri uko babikora. Noneho no kuvuga ngo ibyo ngo byabereye naba byarabereye ibyumba, sinzi nama aho yabereye aho ngaho mu majyaruguru. Hari ibintu ugenda wumva ariko wahita ubiconnect ku byo ushatse kuvuga. Noneho byavuzwe n'umuntu wakicyoreye kugira ngo yaba ari nk'umupadiri, sinzi umuntu wabivuze. Noneho rero icyo nzi cyo nuko baza igitekerezo kivuga ngo ikibazo kiri, kuko bo bateza ikibazo, urabona hari icyo bita problem reaction solution. Ibyo bivuze iki? Ni imikorere ya gifurimaso na kidayimoni hano ku isi. Bo bateza ikibazo, kandi barenze guteza icyo kibazo bakarubashaka igisubizo. Wambaza uti mu buhe buryo? Icya mbere, akajagari kari mu madini, wabonaga yuko harimo abadayimoni babirimo. Aya madini yitwa n'ay'inzaduka, kuko hari intambara zibera kuri arutari mu bituti, barwanira amaturo n'ibindi by'ubugoryi utamenya. Bari barwanira imyanya n'amatitire, kuko ayo matitire uko bazaga. Ese bariya babirwanyaga n'ibandi baturukaga he?
ntabwo izo ngabo wamenya aho zituruka ariko ziba ziri deployed kugira ngo zirwanye cya kindi. Noneho bamara kuzana kadukumva bigiye muri ministeri bagiye kuregana, kandi ijambo ry'Imana ratubuza kujya kuregera abisi, aho usanga bagiye kuregana. Noneho leta yagira ikabaza ariko mwebwe murafiki ese ibintu byo mupfa ni ibiki, ugasanga ni ikibazo. None bigatuma izo nduru amanama yaba y'amadini, icyo kibazo kikaza kimwe mu bintu byo kwisonga. Induru ziri mu madini ziraturuka, bakareba muri Gatolika nta nduru ziriyo, harajya kurwanya papa se yarihariye. Ugiye muri Anglikani abarwanya umuyobozi buriya Anglikani uzi yuko iwabo mu Bwongereza bishop ariyo bayobora Anglikani bose ni abafrimaso, warukize abafrimaso bose, niyo mpamvu rero bashyikira ubutinganyi. Noneho aho nta ntambara zihaba ko hari ordre, ikibazo bakagisanga hese, bakagisanga hano hasi mu binzaduka. Ndashaka ko ari kiganiro ko tuzakorana cy'uruzinduko rwa papa aherutse kugera muri Canada. Uragikurikiye? Naragikurikiye ko ibyo yavuze byo guterekera bamujyanye ngo mu basanga. Narabibonye byo guterekera. Ariko biriya bijyanye na program tuzavugaho yatangiye mu cyamagana 986 niyo bita interface dialogue. So rero nje nshaka kuvuga ni icyo kintu cyatangiye nireba n'amaso yanjye hano mu Rwanda kirangira abo batanze, kuko leta ntabwo iyo amadini bize genda yikizonera, kuko nabo ni abantu bakayeho banadutinya. Girigeze kugenda batumiye meya wa Kanombe n'ahandi hantu, nanjye njyayo ndicara inyuma ndareba ibirimo. Bamutumiye yaje afite ubwoba, agiye mu bantu b'Imana, agiye yicaye n'umuntu wari wamuherekeje ngira ngo ni umugaragu we cyangwa n'umwungirije. Icyo gihe babitaga yari burugumesitiri, ntabwo ndi buvuge itorero hano twari twagiyemo. Agiye kubona abantu batangira kubyina, bari banamukandagiye ibirenge babyina, we ibyajya abona biri mu kabari abibona biri mu rusengero. Mbona ararebanye n'uwo bari bazanye, amuryo rwara ati dusohoke twigendere, aha ngaha twaje gukora icyo. Sana ngaha nibyo by'Imana ajya numva, agenda akije amagara ye, kuko ibyo hari ntabwo abantu ba leta bazi ibintu by'umwuka ntabwo babizi. Ariko niba ndetse babagira inama bayobora muri ibi byose bikorwa, niba abandi bitugoye ko babihagarariye. Nkuko byari bimeze no mu gihe cya kera, igihe ingoma y'Abaroma yagambaniraga nde Kristo. Niba ndetse bagiraga inama, n'abayuda babikoraga n'abatambyi bakuru. Nibyo bikomeza nabwo ubu ngubu, ni nabo batwaye bafata Yesu bamutwarira Pilato. Up to now it's continuing. None pase mu gusoza ni iki wabwira abantu kubirebana n'iki gihe turi kwinjiramo gikomeye? Wavuze kera nkaba ndi kubyumva no kuri social media, abantu bamwe batandukanye bondo babibwisa nabo y'uyu mwaka wa 2025 kuko numva kuko washobora kuzaba ikintu gikomeye, ndetse n'aba bayobozi b'amadini n'amatorero bumva isi ihora mu tunama, igira projet zayo, igira intego zayo z'ibinyagihumbi n'ibindi, ariko abavuga ngo bahagarariye Kristo mu isi bakaba bibereye mu kwirukanka mu mafaranga no muri politike gusa. Ubu ngubu ikintu kigeze ni abantu 2, 3, 4 bazajya bahura bakiyeza. Ni naryo torero burya, ntabwo itorero ari ikintu cy'ikinimba tubona ngo cyanditse ahantu gifite amashuri gifite za katedrali. No, biriya biba bimaze kuba icyo bita organized religion, and organized religion ibiri spiritualness, ntabwo ibijye kujyana n'iby'umwuka. Hatangira kuza amarangamutima, haba haje amafaranga, haje ibikorwa bifatika bikeneye impuguke kubijera, ibyo byose bizana ikibazo. Ariko iyo abantu batangiye kubaho kumenya ngo twebwe turabakristitirije umwami wacu, babaho mu ibanga, batangira kwigeza no kwitunganya bafite amaso, iryo torero rizabaho, niryo rigiye gukurikiraho. Ubwo ari cyo gukurikiraho, niyo ntabwo itorero ririya torero ryo bita organized religion, ari ryo twita mu Cyongereza babyita ngo ni temple religiosity, rishingiye ku katedrali, ari byo batubwira twese ngo twubake za mega churches, mega churches ukagira nk'iriya za televiziyo zaki, ibyo ntabwo bibaho. No, abantu bagomba gutangira gushaka Yesu no kwiyeza no kwihana. Ibi ntabwo babyumva rero, kuko ibyo nibyo bakunze cyane. Ntabwo bizaha muri bariya ariko kucyo bareba bariyo bicaye yo, oya bariya bihorere ni ugutangira kandi kantu. Bariya barambabaza. No, urabashaka hose kibariya ntibahamagawe. Uzasanga ari akaduruvayo usigaye mbireba ngo ni apotre ukareba umuntu w'umugore n'uyobora abagabo n'ufite ijambo. Ndavuga rero nabo bayobowe bicaye muri izo nsengero zabo. Bariya barabitwa ngo reka maze nkubwiraho tubasanga, reka Bibiliya ifite byinshi nuko mba mu kabari ntimuyisome neza maze ariko reba ijambo ry'Imana yatubwira. Ngiye gusomera urwandiko Yohana yanditse
rwa mbere igice cya 4 umurongo wa mbere kugera ku murongo wa 6. haravuga ngo bakundwa ntimwizere imyuka yose ahubwo mugenzure imyuka ko yavuye ku Mana. Dufite uburenganzira buzi uwo ureba icyo umwuka ahantu hicaye rero umwuka wari uwo ari wo, si byo se? Ngo kuko abahanuzi b'ibinyoma badutse kandi bakaza mu isi. Kareba umurongo wa 3. Umwuka wose utavuga Yesu yuko yavuye mu ijuru kandi akaba yaravuye ku Mana, uwo ni umwuka wa Antikristo. Uwo ni wo mwumvise yuko uzaza kandi none umaze kugera mu isi. Uwo mwuka uhakanya Kristo uri mu isi. Iyo tugeze ku murongo wa 4 niho turebera ibintu. Kavuga ngo bana bato muri ab'Imana kandi ba bandi mwarabanesheje kuko uri muri mwe aruta uri mu bisi. Abo ni bande abangaba bana bato bavuga ni bande? N'abana b'Imana bari baravutse ubwa kabiri. Nibo Yohana yavugaga. Ubarimo ninde se? Ni mwuka wera ari we Kristo. Uwo nguwo aruta uri mu bisi. Ni uri mu isi se? Ni dayimoni, imyuka mibi mwuka uri mu isi. Umva ikunta mu rutare rwo ku murongo wa 5. Abo n'abisi nicyo gituma bavuga iby'isi, abisi bakabumvira. Babo uzasanga abantu bavuga iby'isi muri kuri rutari n'uwigisha. Umwuka umurimo n'uwisi. Niyo mpamvu yigisha iby'isi. Aravuga iby'isi, aravuga amamodoka, aravuga ibyo bavugaga, aravuga iby'iterambere, aravuga ibyo byose kandi ngo n'abisi bakagira gute? Bakabumvira. Ubwo bivuga n'abicaye imbere bateze amatwi ibyo bintu babikunze, nabo ntabwo ari ab'ijuru n'abisi. N'abisi bateranye kandi bari iwabo. Urabashakaho iki? Yesu ruvuga bari abantu bashaka wiki bari iwabo. Dore banza wumve, ukomeze wumve ngo ariko twebweho turabi Imana kandi uzi Imana aratwumvira, naho utari uw'Imana ntabwo twumvira. Ngaho uzagenda ujye kuvuga bya bintu by'uvuga bari abantu bagukurikira, uzarebe niba hari uzakujya inyuma. Ngiye nishenga ari umuzindiro uhamagare ni nese uzaza. Ariko wowe urasutsa cyane. Noneho umuntu mukavuga ngo icyo nicyo kitumenyesha umwuka w'ukuri n'umwuka uyobya uwo ari wo. Uzavuga iby'isi abantu bazi, tagira ugenda uvuga uti jewe abaza hano muzana abarwayi, muzana abantu benshi kandi ntabwo uri busubire uko waje, udafite umugabo, utari utunguka, business yawe nugera ahangaha irakira. Zana amazi tuyasabire ugende uyamena imbere birane guterekera uyemereye y'umuryango aho usengera, bazagenda bakubwira ibintu nk'ibyo ngibyo. Aho ukorera uzatera imbere. Ubwo ukavuga uti inama ni uko ubwo abantu bakwiyorganiza mwa muri 3 muri 4 mukisengera. Turashaka gukora ikintu gishya. Nicyo gihe natangiye ubu ngubu gishya, abantu bakiga kuba abigishwa ba Yesu Kristo. Icyo duteza imbere. Ntabwo ushaka abantu benshi nyamwinshi barajyahise, kuko bari abantu ntabwo ari ubutumwa bwiza bwabazanye. Ariko uzi ubutumwa bwiza icyo ari cyo? Ubundi ubutumwa bwiza ni ubutuma umuntu yihana, mu ijuru impundu zikavuga. Ntabwo se umunyabyaha umwe yahindukiriye Kristo, mu ijuru impundu ziravuga. None se aba bari harya ni bande? Aha, ako karumvikanye. None aho turi kugana ko numva ari habi, ni ihe nama watanga? Inama natanga ni uko abantu mbere na mbere babanza kibaza icyo gukora, bakamenya ngo mu ijuru hari Imana, bagashaka n'uburyo iyo Mana bayigeraho bakiyunga nayo. Kandi uzagira ibitekerezo wese Imana izamucira inzira. Ubu ni igihe cy'Imana ubwayo gukora, ntabwo Imana ari bayari nk'uko babivuga. Usibye ko bamwe babivuga batazi ibyo ari byo, babivuga mu bundi buryo bikurikije mentalite bafite, imitwe yabo ikitekereza. Ariko Imana izamenya, yizaca inzira, ifite ububasha. No muri kino kiganiro ubwacyo turimo ubu turakora, abantu nzagira amatsiko abazi ese bimeze bite n'ibite, umuntu amusobanurira. Habeho n'uburyo bw'abantu naho bagenda bakiyoga, kandi byaratangiye. Abantu gibozi dutsinda tw'abantu bagenda batangira gushaka Imana ku giti cyabo, bava mu madini anyuranye. Ya pasa, murakoze cyane. Hanyuma mu gusoza nuko bisanzwe n'ubundi mutanga adresse zanyu kugira ngo nawe bose bashobora kugisha inama babe bababaza. Murakoze. Yewe nitwe Pastor Peter Musisi nko bisanzwe. Telefone nomero yanjye ni 0788 50 60 76. Iyo nomero yanjye niba no kuri WhatsApp. Ngira urubuga rwitwa Pastor Peter Musisi Official, aho ntambutsa inyigisho zigera kuri enye, zirimo n'iyitwa ubuyobe mpuzamadini, n'inyigisho yitwa isigushije ishyano, kugira ngo byose tubihuje tushobora kuba twamenya ukuri. Isomo indi nyigisho tugira cyangwa irindi somo ryitwa ubuhanuzi, kugira ngo abantu bave mu buhanuzi bw'indagu
ubu ngubu kubwo Imana irambwiye ngo ugiye kumbera umugore ugiye gukora ubukwe bene nk'ibyo bagenda bakora tujye ku buhanuzi bwa Bibiliya especially cyane bujyanye n'iki gihe cyo twita eschatology igihe cy'imperuka kugira ngo abantu bakanguke gukora icyo buriya buhanuzi bubereyeho ni ugukangurira abantu bamenya aho isigana nuko bagomba kwifata. Hakabaho rero n'amateraniro dukora. Ayo materaniro hari aho tuyakora ntushaka kuyobora abantu. Ayo materaniro y'imbona nkubone bayasanga hariya mu Nyakabanda. Iyo uvuye ku Ntaraga, icyapa cyo ku Ntaraga abantu bose barakizi. Iyo kirenze icyapa gikurikiraho uri muri taxi aho bita kuri Café do Siècle, uva mwaho ngaho ukajya hari ikigo cy'amashuri. Twe dukorera ahantu haciriritse ntabwo turi bitanga. Ikigo cy'amashuri cya Pacifique Kiburamwaka nimwo dukorera. Tukaba dufite inshingano zo kwigisha abantu. Dufite programme ari naho twahereye ubuzima gatozi, uruhushya rwo gukora, yitwa Bible Study for the Salvation of the Soul and Social Transformation. Ubwo twemera yuko tukwiriye kwiga Bibiliya tugamije kugira ngo ubugingo bwacu burokoke bwo guhindukirira Imana. Ibyo bikaba n'intandaro, mbivuze mu Kinyarwanda cyangwa kino nivuze mu Cyongereza, ikaba n'intandaro yo kugira ngo socially we are transformed. Kuko ntabwo wakora social transformation utariwa ubugingo bwawe utari bwarokoka. Ntabwo ushaka gukora bya bindi by'umuntu avuga ngo turakoresha amanama yo kubwira abantu uburyo bagomba kwifata, uburyo bagomba kwihandura amavunja, uburyo bagomba gukora ibiki. Ibyo byose ba abantu badahindutse ngo abana b'Imana ntacyo bazageraho. Ariko once you change, iyo uhindukiriye Kristo, na bya bindi byose byo mu mibereho birahinduka. Ukagira akamaro umuryango wawe n'abantu bawe n'inyoko muntu yose muri rusange n'igihugu cyawe. Murakoze. Dusengere. Mana yacu ikomeye, turagushimye kubw'uyu munsi. Cyobero nikuzo nishimwe by'izina ryawe. Ubare natwe, turinde icyago, turinde ikibi, turinde inama z'ababisha ko turakorera mu isi y'umwijima, kugira ngo dukomeze twamazina ryawe ryera. Kandi turinde ibibi byose, uturokore mu bigoryi n'imigambi yabyo, kuko gakizwa gafitswe na bose. Kandi abari mu isi cyo tubasabira no kugira ngo bihane, kugira ngo bababarirwe batazajya muri Gehinomu, batazacirwaho iteka nk'iryo Satani yaciriweho. Abwoko bwacu bw'Abanyarwanda turabasabira kugira ngo bose bakizwe, tuzajyane nabo mu bwami bw'Imana, aboroheje n'abakomeye, kuko igihe cy'isi kirimo kirarangira. Nuko rero tugiriye neza, udushoboze kubw'imbabazi zawe, tubyambarije mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Reka dushimire wowe warukurikiye ubutumwa bwiza kuri Iron TV, kandi turagusaba gusharinga ku nshuti zawe, hanyuma ikiganiro nakagaruka. Ukomeze kugira ibihe byiza. Azaba afite ingororano yo guhema buri wese, guhana n'imirimo yakoze.